Mugiraga hano amateke? Oya. Ego, ibikoro? Ntabyo. Ndabyo uzi? Ubwo se ucuruzaga iki? Gusa ibyo bintu urumva ahangaha bihari ko ari mu masirimu, urabona musohokanye ahantu h'abasirimu. Njewe, mugiraga hano umwumbati? Oya. Ndakijumba? Ntabyo. Ego, ndagiki, ndagiki? Wanze ko nivira mu rugo niririye. Ndagiki hano? Ndagiki? Ngenda shonje. Reka hasi, reka ngutumirize akantu karyoshye. Umwumbati ukaranze ndawugira? Ntawo. Ariko Narabivuze, mu mugi ndago mujyaga, ntago mujyaga. Nyine. Ajya kumva umukobwa aravuze ngo ntago uzi amateke, ngo ntago uzi imyungu, ngo nta nubwo nzi kubitandukanya. Ntago uzi kubitandukanya ku ifu yizi utayitiranya n'ingona? Papa wawe ni umurobyi? Happy birthday, Shawa. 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 Niyo mpamvu twe dukorera ku makuru, niyo mpamvu ubona ntabwo batugenda, tuba dufite amakuru. Niyo mpamvu ubona turi abagore bameze nk'ibifaru byigenza. Ni ibintu bya Dufite mine, amakuru ni afatika. mine, turigendagenda. Itere tuyiriho, dufite amakuru. Dopita la wazane. Tugendana amakuru. Ukitamo. Waryama ukabyukana amakuru. Amakuru y'Imana, Wafata papa. n'icyayi ukaba ufite amakuru. Amakuru. Niyo mpamvu Rataraze mota ubona ya sinimo. Twisajije. Dufite amakuru. Twisajije muri- Dufite amakuru. Dawidi Twicaye arangije. kuri iyi ntebe, kuri iyi mikoro. Ni Dufite amakuru. amakuru. Urumva? Abagore bubatse nabo ntibagikunda babo, bashaka udusore dutoya. Abasore nk'igihe nabo ntibagikunda gushaka, ahubwo bakeneye kwibyarira hanze. Abakobwa benshi batangira koze mu mitwe, bafite za gitari z'abana mu ngo zabo nyina. Abo bantu bose nibo Yozefu avuga, arabarega mwese nimutisubiraho. 各部门注意，一定要保护好老板的安全。有情况，快！危险解除。 En tout cas, vraiment, Umutoni Asiya mabuja, ndishimye kongera kubonana nawe. Nguhaye inka, nguhaye ishashi, nguhaye inyana ya Ruterambabazi, ndagapfira urumangabo. Haki Mungu, vérité, mu gitondo uzuyicyure mu nka zanjye. Inyana ya Ruterambabazi, ndagapfira urunyoni. Murakoze, turi byebe. Tugaca tuzana polisi, tuzana ugomba kwirinda. Iya mbere ikaba igira ati: Urajya utinya umukobwa ushobora gusura abantu batatu cyangwa bane. Buryo yanakwitwikirizaho igisasu mu isoko. Dukomeje, raporo ya kabiri ikaba igira ati: Uzatinya umukobwa ushobora kujya muri geto y'umuhungu. Bamwakiza ibijumba bine byose akabirya akabimara. Burya umuhaye akazi ko kugurisha isambu, igihugu yakigurisha. Dukomeje rero na raporo yacu ya gatatu. Ngo uruzi ko Shaddyboo agabye igitero muri Arabiya Sawudite? Kugera saa 3 zitangiye kumfata, n'akazi ntikari kanyoroheye. Mbabarira fande, dore mvuye mu kazi n'amaguru, imodoka nazo zari zatashye, n'abamotari nabo. Korona ni danger nk'inda za sitade. Guca inkoni zaba. Uzabyara abana batandatu gusa, abahungu ni bane, abakobwa ni babiri gusa, kandi muzamubyara neza. Vuga ngo sukuma injili. Amina. Ongera ugira utya yacitse na kurukima ni mahasa atatu icyubahiro ya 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 ya. Uzagira abakozi, ndakurahiri, uzakoresha abantu. Ongera ugira utya, ndakurahiri, gira utya, hindukira muri aba bantu, hindukira, bahindukiremo. Ushobora kutaba umukozi ariko umwana wiwe akazaba umukozi we. Ibyo muzabibona n'amaso yanyu. Ongera ugira utya, birabaye, ndakurahiriye. Nimuzamure ibiganza. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na Rero bikamera cyangwa bikimeza gutyo. Amamera njya mbyumva ashobora kuba ari type ya ni ubundi bwoko bw'amasaka, nabyo byera nk'amasaka nyine, bashobora kuba barabikoreshaga benga inzoga za kinyarwanda nyine. Amamera wenda ari nk'ibintu byimejeje nyine, wenda tuvuge nk'ibishyimbo byimejeje nk'ahantu, wenda ari amamera nyine, kubera ko byimejeje nyine ntabwo.